Ese wari uzi ko mu Rwanda hari igihe nta muntu wari wemerewe kurya imyaka yejeje mbere y'umuganura? Kuki byari bimeze bityo? Ni ayahe mateka akomeye yihishe inyuma y'uyu munsi? Reka twinjire mu mateka y'umuganura. Umuganura ni umunsi mukuru gakondo w'Abanyarwanda wo gushimira Imana no kwishimira umusaruro w'ibyagezweho nyuma y'umwaka w'imirimo. Ni umunsi urangwa no gusangira, ubumwe, ubufatanye no kureba aho igihugu n'imiryango bigeze biteza imbere. Niwo munsi mukuru wa gakondo wemerewe ku ngengabihe y'igihugu. Inkomoko y'umuganura: amateka agaragaza ko umuganura watangiye kera cyane mu Rwanda rwo hambere, mu gihe cy'ubwami. Umwami niwe wayoboraga ibirori by'igihugu, abaturage bakazana umusaruro wa mbere nk'ikimenyetso cyo gushimira Imana no kwifuriza igihugu umusaruro mwiza. Mbere y'uko uwo muhango uba, nta muntu wari wemerewe kurya imyaka yejeje. Kuki umuganura wari ingenzi? Umuganura wari ufite intego nyinshi: gushimira Imana ku musaruro, gushimira abahinzi n'aborozi, gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda, gusangira ibyo umuntu yejeje n'abandi, gushyiraho imihigo mishya y'umwaka ukurikiyeho. Umuganura wahagaritswe ute? Mu mwaka w'1925, ubutegetsi bw'abakoloni bwahagaritse umuganura, bituma uwo muco umara igihe kinini utizihizwa uko wahoze. Nyuma y'igihe kinini, Leta y'u Rwanda yongeye kuwusubizaho kugira ngo indangagaciro zawo zongere zibeho. Umuganura wizihizwa ute, ku iyihe tariki? Uyu munsi umuganura wizihizwa ku wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama buri mwaka. Abanyarwanda bahurira hamwe bagasangira umusaruro, bakerekana umuco nyarwanda binyuze mu mbyino, indirimbo, ubusizi n'ibiganiro byubaka igihugu. Uba n'umwanya wo gushimira abantu bagize uruhare mu iterambere no kwiyemeza gukora cyane kurushaho. Isomo umuganura utwigisha: umuganura utwigisha ko nta terambere rigerwaho nta murimo. Gushimira ni umuco mwiza. Gusangira bituma urukundo n'ubumwe bikomera. Umusaruro mwiza uturuka ku bufatanye n'umuhate. Umuganura si ugusangira ibiryo gusa, ni umunsi wo kwishimira ibyo twagezeho, gushimira Imana no gufata icyemezo cyo gukora cyane kurushaho kugira ngo ejo hazaza harusheho kuba heza.